Kajama nabonye gafite inoti, nimba akazi kuri kuzimu, nimba akazi kuri simba, kandi karanyeretse. Ndakubwiye ngo gafite inoti, gakunda guca hano hepfo. Aha hepfo mo hano gutya. Nimba akazi kuri kuzimu, nimba akazi kuri, nkunda kukabona gaturutse hano, ariko ntabwo twagatega tukagakoma. Amasaha aturukira urayazi? Ndayazi neza, ni aya ngaya. Ni aya ngaya? Ni aya. Dore rero nkwereka ukuntu wowe tugiye kubipanga. Tugiye kugenda, urumva, urisimba uruhande rumwe, nisimba uruhande rundi. Ariko se man, nimba baturukamo aha nagira amagini, ntaduteze amagini. Ayo mafaranga kaba gafite nayo akayakura ikuzimu, ariko nta kuntu kabura amagini. Twebwe turamukubita n'ibyanga. Nimba afite n'ayo magini, turamusengera aratumuka, aramuvamo. Gusenga ndabingiye nogeze nko kubaho pasiteri. Nibyo. Nibyo. Ahubwo wowe gahunda ihari, tugiye kugenda uhagarare uruhande rumwe, nanjye mpagarare urundi, katatubona. Nimba inzira akazamukiramo yizi n'amasaha ari aya ngaya, man, njyewe n'ubu uri kunkinisha. Ntabwo ari imitwe mwana. Ntuye ku kazi kanjye, umbwira ngo ufite job byose. Ahubwo n'ubu uri tugende. muranyinisha, mbabarira, n'ubu uri murambresa. Wa muntu we, waje tukagenda kubyirebera. Cyangwa reka uwo mujama baroga ahita ndoga kuzana ibintu hano mu maso. Uzi umukapa ubundi. Ese aresha gute? Ni akajama kagufi cyane. Ni kagufi, ni kagufi, nimba ari kagufi y'irondo. Ako bishobora kuba gakubita. Akubita byanya, umuntu nk'uwo mugufi w'irondo akubita mwana, Ni aba afite amagini. Hano ibigufasha. Ese niyo mwana ko umuntu ugiye kunyinjiza mu ishyamba ni hehe? None reka nkwereke, dore inzira gacamo ni iyi ngiyi. Ahangaha muri aka kayira? Turahageze. Eh. Muri aka kayira gaturuka hepfo. Tujye kureba uburyo twitsimba mu byanga, ndabizi niho gahita gaturuka. Kankwereke, ugiye kwitsimba hari inyuma ya kiriya giti, wakibonye? Kukibona. Ugiye kujya hari inyuma neza ku buryo atari bukubone. Noneho nanjye nimba akayira ari aka ngaka turukana, nanjye ngiye kwitsimbamo hano. Ugomba ayo mafaranga tugomba kuyabona. Yewe, ndakwereka ukuntu tubigenza, wowe nuza kukibazo. Gusa ubu ngubu aha hantu nitsimbye, bakitsimba hariya, gashobora guturukamo hano nimba gafite amagini koko, nimba ibyo bavuga ari byo, usanga karambonye. Nubwo se ari igiti kinini. Ndahita wiruka mwasi tumufite hasi. Ibyo mufite mubishyire hasi, uba utangiye gusara. Urimo urasara. Urakiduha amukinga. Kure barayireko amakarita, barayireko akenanga ufite amagi. Toka sitani mu izina rya Yesu, toka sitani mu izina rya Yesu. Dayimoni genda, dayimoni mugende mu izina rya Yesu, toka sitani mu izina rya Yesu. Turabatetesheje, dayimoni mugende, toka tutu, turabatetesheje mu izina rya Yesu. Witonde, witonde nkwereke. Ese umwana ntabwo turi bungane? Yo, witonde. Wa mujinga, wambwira ko harimo amafaranga, none ibi bintu birimo si ibintu ni Ese ntabwo nari mbizi. Shamana uramuka amagini azamucangira, turaserera pe. None ni uko ntabwo nari mbizi. Izina ry'Imana ry'ubuwe, ibyo ngaho ndebe si ibintu ni ibiki, kandi nawe wabiteye wa muswera. Umva se, njyewe mbabarire mwana. Ntabwo nari mbizi. Mbabarire njyewe udatuma njyewe amagini njya Ntabwo nzamukira. nari mbizi. Njyewe mbabarire, aca n'ibi byose bijyane, byijyanire, byijyanire byose, byijyanire, byijyanire. Ukubise. Uzatuma amagini anjyana, ese si ibyawe, ni ibyawe warageze, uzatuma amagini anyica. Ntabwo nari Mwana. mbizi. Undebera nk'ibintu uba unkorera. Ntabwo nari mbizi. Uriya mujama ubonye ko afite nyabingi, nutuma neza nyabingi z'iwabo zikanyica, urambwira iki? Ntabwo nari mbizi. Urambwira iki? Shamana, ibintu nk'ibi ngibyo ntuzabyongera, agaswera. Ntabwo byaba ari ubufakini. Uragenda utware boro zawe, man. Ese si ibyaha? Yego, muswera ibintu nkariye. Sindabigenza. Abakyabaye. Inkweto zanjye ziri he? Inkweto zanjye ziri he? Manura hasi. Ibintu ni bande babyize. Bari babijyanye. Ntabwo bazi ibintu byawe shaka ukuntu babyifashe. Twigendere. Ngewe buriya ubundi nuko badutunguye. Buriya nuko badutunguye. Nta kuba kubita bakumva. Kuba harimo ikintu. Iriya modoka ntabwo yaburamo boro, kuko imodoka itonda se wa musore yanugahoboka, kandi buri gihe ni ibintu mama nkiyama. Dore ukuntu bigiye kugenda, tugiye kugenda inyuma, urumva? Kuko urabona ibigaragara byo nta shoferi arimo, ubanza ari nk'ahantu yagiye cyari hano ziba. Ari kugenda aho uhagarare kwa kariya gati, ngiye ninjira mo imbere nzajya muhereza. Genda gake gake. Uhagaze maze ndebe ko nta shoferi urimo. Sawa, sawa, sawa. Man, nta kintu kirimo, nta kintu kirimo, man. Ngwino urebe gaswere, dore nta kintu kirimo, nta kintu kirimo, man. Mwana, reka mubwire, mwana, iyo umuntu yibye bwa mbere ntafate, ubwa kabiri arafata. Waretse tukagira icyo dukora, mwana, tugahinduka, mwana. Man, ibi bihe ntabwo ari ibyo kwiba, nanjye uko mbibona pe. Ni uko ese ubu ngubu nimba hano hambere twabuze umuranzi, kuva umuntu aha igikapu kabiri tukabura umuranzi, urambwiye ibintu ari ibi ni inyatsi se? Ni ugukura amaboko mu mifuka tugakora kabisa. Kandi utaraza nariyibanaga, ngiye nkafata ikintu wamuswera, wabanza ikibazo ari nawe, man. Mwana, reka nkugire inama, mwana. Ibi bihe turimo, man, ntabwo ari ibyo kwiba, ni ibyo gukora nanjye. Nawe nikanze sha, nawe ngize ngo buracyangendaho sha, nawe ngize ngo buracyangendaho. Hari ubuntu mbona bwanyiyongoje muri iyi minsi, ariko reka nze ndaje ndi. Hello? Muraho, muraho. Amakuru yanyu sera? Nari ndi mu rugo ariko. Natashye bitinze kubera cya kibazo narayemo, cya kindi cya ba bajura. Nawe se ngo byakomeye nanone aho ngaho muri uwo murenge? Ndumva bitumvikana kabisa. Ariko se reka nkubaze, giti byarabananiye kugira ngo bariya bana mubashyire ku murongo? Reba abo mperutse kujyana mu nzererezi, bamwe mbavanamo mbajyana iwawa. Abapolisi ubundi ubu ntitwagowe. Sinzi ikintu twakora rero kugira ngo bariya bana bahinduke. Ntabwo namenya ikintu nakora, kuko jyewe nimba ngiye mfata abana buri munsi nkabafunga, bagaruka bagakomeza uburara bwabo, biba abantu, bishaka no kwica abantu. Twakora iki kugira ngo bariya bana bahinduke? Reka turebere hamwe icyo twakora nk'umuyobozi. Nawe ibintu byose ntimukabiharire polisi. Ugomba gukora irondo ry'umwuga, mugafata abo bana, nkongera nkabazana hano ku murenge, nkabashyira mu nzererezi, byaba ngombwa nkabasubiza iwawe. Ese bazajya iwawe inshuro zingahe? Ntabwo byumvikana rwose. Jyewe ntabwo ndimo mbyumva, ntabwo ndimo mbyumva rwose. Baba, bimeze bite? Narebigara. Ko mbona wahindutse? Narahindutse nyine ngewe. Sigaye ucuruza ikiraha, mwana. Narazingatiye fo. Ese ubwo ko hari boro nari nabonye ishyushye, ubwo urabyemerara? Boro? Mwana, hari boro nabonye ishyushye bye, none ntabwo ari bya bindi, mwana. Boro? Ni boro kabisa. Shamani rero, mujizi wanjye, ngiye man, singiye kukubeshya, wallahi kabisa. Waretse kuntenguha, mwana. Umva se mbanze nkubwire, man, jewe ubu ngubu no kumva ikintu ngo boro boro mu matwi yanjye, man, mba numva kiri kundya. Njyewe narahindutse, bro. Njyewe ntabwo nyiri nka wa wundi wa mbere nk'uko ukinze. Njyewe narahindutse, ahubwo wewe nimba nawe utarahinduka, man, nabigufasha. Mwana, iyo mitwe utangiye kuzana, mwana, njye ni boro ishyushye kabisa, ndabizi, kandi nawe ntabwo wayicika. Shamane, wapi pe, ibintu byo kwiba nawe se ubu ngubu ngaho reba nifitiye isambusa yanjye. Ngaho ibaze noneho tugeze nk'umuntu duhura cyangwa nk'abantu bageze bumvisha ati nibye, ti wa mujama acuruza, yacuruzaga isambusa, ngo yibye, ngo iki n'iki, ubwo se ubwo urumva naba Ubwo urunguka nk'uko twari kunguka, mwana. Mvira nk'umujizi nka gaheza barimo arazana, wallahi. Ndi kubona nta nyungu irimo. Ubwo se inyungu irimo ni iyihe? Oya, inyungu iba ihari, man. Njya kugira nzajye kwiba banca ukuboko cyangwa bamvune ukuguru, nzemera. Nishaka azaza ari sekisa, man, nashaka azaza ari sekisa, nyarye neza. Ariko bro, njyewe nagiye kwiba gaswe. Ubwo ngiye kutabundabura, nimba ubwo wunguka, njye nkaba mu mwana, uzi ko ejo bundi banyirukankanye bakafata, mwana, igisongo cyakinishe kabisa. Oya, ndabibona n'ahangaha ndabona ufite ikintu cy'igisubizo. Reba mwana, reba, ni bari Ariko bandi. rero wowe rero reka mwereke rero wowe nimba ushaka guhinduka. Nanjye ushaka guhinduka, njye ndabona usigaye unakeye kabisa. Oya man, njyewe nta kintu mbaye. Nese ubu ngubu nimba nunguka kibiri cyanjye muri kibiri cyanjye Buri munsi? Kibiri cyanjye, man, nta muntu nibye. Buri Kibiri munsi? cyanjye ngomba kwizigamamo imumbi, indi nyendo nayo nkayikoresha boro zanjye zose ushaka, wallahi. Urumva se? Ariko man rero wowe nimba ushaka guhinduka, reka nkugire inama. Mbwira, mbwira mwana, mva vuba. Tom, si uhaje se? Ndahazi. Njyewe rero ubu ngubu niho nsigaye nkorera, man, izi boro zanjye. Njyewe nushaka uzaza gaswere, man, njyewe tujye dukorana pe. Nushaka uzaze tujye dukorana, urumva se? Ariko man, ibintu byo kwiba nushaka uteye ahuze, man, Ndabiretse. Kuko kwiba, umva se, dore impamvu kwiba bisigaye bikaze, man, mw'iyi minsi. Ubu ngubu wakiba nirushaho ruba urukweto, man. Umuturage bitewe n'imihara aba yifitiye n'ibi bihe turimo, guhuza nawe yanakwica ku rukweto gusa cyangwa ku nkoko ugaswera. Rero wowe niyo mpamvu mubwira ati ibintu byo kwiba hinduka, ibintu byo kwiba ubireke. Wowe uze tugane Imana dusenge, nimba unabatizwa nkwereke abafasha banjye nabo bagufashe ubatizwe nk'uko nanjye nabatijwe, duhinduke, man, twikorere. Kuko buriya ku iyi si kuyibaho udakora, iyi si, man, kuyibaho udakora ntabwo warama. Ahubwo se ugira ngo simvuye mu nzererezi, mwana? Uvuye mu nzererezi? Hari boro nayo nyuzeho numva sinayisiga.